Ubundi twebwe nyine Yasize abana, yasize abana, yagiye. Wampamagaye uri kumbwira ngo umugore ngo yacitse ibitaro, yasize abana. Njyewe naguhamagaye kugira ngo nanjye batansigarana hariya mu ntuza, niyo mpamvu naguhamagaye ngo duhurire hano. Tubwire nyine bimeze gute, ubundi yagiye gute? Man, njyewe bampamagaye nijoro bambwira uti yagiye ahantu narindi, ntabwo nari kubona uburyo ni déplace, ati yasize abana. Nongera nshaka kujya kureba menye ikibazo uko kiri, ngo yagiye atishyuye, ngo abana barahava bishe. Total y'ibyo mwakonsomye hano n'imiti twabahaye. Bite mama ye? Mama ati mama. Ngo iki? Mugabo ase mugabo. Subira hariya. Simana yanjye. Niko se ko aza Ase kurira. Mugabo ase mugabo, mwagiye mugira impuhwe. Nyina ubwo yabataye. Basi se mubaha icyo kurya, basha kubona ikintu cyo Icyo kurya cyo kiraboneka, nta kibazo. Nese uramuga kukubaza, ubushize twaraje wenda mwaratubonye, niyo mpamvu wenda mwatwemereye ko twinjiza kamera tuje kureba nyine ukuntu ameze. Hanyuma twavuye hano nyine tutazi ngo uno muntu ngo arwaye iki, ni ibiki arwaye nyine bituma ahora arembye, ari mu maserumu, tudasobanukiwe ibintu arwaye. Nabanze yishyura Wowe amafaranga, nta magambo menshi mfite yo kuvuga. Oya. Kumusuzuma byonyine, kumushyira muri laboratoire tukareba ikibazo afite, Mugabo. ni amafaranga. Ubona tuye kuvuganira. Sohoka. Ariko se widusohora nabi mu Sohoka. Ase mugabo, ase mugabo. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Yes, turasuje kandi tubahaye ikaze bakunzi ba Manzi na Innocente, kandi tubagezeho ibiganiro bigiye bitandukanye ndetse n'inkuru zigiye zitandukanye. Wakwibaza uti ndi hehe? Niyo mpamvu dukoze hakiri kare, mbese nkora vuba vuba. Ubu ngubu turi mu mihanda y'i Kigali n'ubundi nk'ibisanzwe muri kubibona za Kicukiro. Twagiye, Ibra yamamagaye, ndi kubona ari no kumpamagara, kambanze mwitabe. Kamerama arimo kumbipa, banza ari no kumbipa. Yari arimo kumbwira yuko murabizi ubushize twakoze ibiganiro byinshi bigiye arongera arampamagaye. Allo? Allo? Oui. Atamani vipi kudafata telefone ahantu wambwira ngera mwajya se vipi man? Turi ahangaha hafi yo kwa muganga, uri hehe? Agana he? Eh? Ruguru wazamutse? Turi hano hahita hatambika hajya kwa muganga n'ubundi. Kaza ndi kuzamuka nanjye, guma aho ngaho. Ugeze hehe se? Njyewe nta n'ubundi niho ndi nimwe nababonye ahantu muri. Kamerama dore nguriya baramugonga, mana yanjye. Kamerama murebe dore nguriya epfiriye, sawa. Ubushize duheruka dukora ibiganiro twerekana yuko umugore nyine yabuze amafaranga yo kwivuza, tuvuga ukuntu nyine uburwayi bwe bumeze, babuze uburwayi kwa muganga, ariko Ibra yasaze, mana yanjye. Biragaragara yuko nyine Ntabwo wazi kwa muganga man. Huye nyine twari tugutegereje, nibyo nari ndimo kubanza kubwira abakunzi bacu nyine ukuntu bimeze. Ubu ngubu Ibra afite ikibazo cy'ukuntu umugore wiwe yamucitse nyine, ngo yatorotse ibitaro asigayo n'abana. Wenda gerageza wihangane ubashe kuvuga, ubwire abakunzi bacu nyine ukuntu bimeze, ubundi tubone kugenda. Bavugishe nyine ubabwire ukuntu bimeze. Mbabarire, mbabarire, umutima ujya wenda kumvamo, mbabarira, ndaruhuka mbonye abana banjye babasize. Tubwire nyine bimeze gute, ubundi twebwe nyine Yasize abana, yasize abana, yagiye. Wampamagaye uri kumbwira ngo umugore ngo yacitse ibitaro, yasize abana. Njyewe naguhamagaye kugira ngo nanjye batansigarana hariya mu ntuza, niyo mpamvu naguhamagaye ngo duhurire hano. Tubwire nyine bimeze gute, ubundi yagiye gute? Man, njyewe bampamagaye nijoro bambwira uti yagiye ahantu narindi, ntabwo nari kubona uburyo ni déplace, ati yasize abana. Nongera nshaka kujya kureba menye ikibazo uko kiri, ngo yagiye atishyuye, ngo abana barahava bishyuye. Ndibaza rero. Mbese twebwe nyine twari turi ahangaha n'undi tugutegereje, dushaka ko utubwira ukuntu bimeze. Wambabariye nkabikubwirira hariya man. Nyine ni twe turi kubanza gutanga Nta kuntu introduction. meze, ikiri mu mutwe wanjye ni abapeti banjye ngiye kureba. Na madamu umenya ahantu ari. None se ari ikindi uri kumbaza kirenze icyo ngicyo ari? Ibyo ngibyo twabyumvise. Yego. Nibyo twari turimo kubwira abakunzi bacu nyine badukurikirana. Ibyo ngibyo twabyumvise. Bavanye ibyo kamera tukagenda bro. Tube tugenda nta kibazo, tugende gahoro gahoro utubwira ubundi bimeze gute. Nyine ubatekereza ari iyihe mpamvu yagiye cyangwa yagiye mubiziranye. Mbwira ati ameze neza. Nabonaga ameze neza. Akagabaraga none ngo yagiye. Nese yabaye ikimani nyine yaba yabaye. Simbizi. Kandi ngenda none se nge nakomeje kuvuga ati uburwayi afite ndi kubona wagira ngo ntagaruke. Icyo abikora hose. Babarira kabisa ihangane na. Ukumva navuga uriya muntu washobora kuba atarwaye nyine uburwayi buno busanzwe ndetse urwamaga. Ibura byanze, Ibura afite ikibazo. Rero twebwe reka tugende n'undi tumukurikire, tugende turebe uwo mubyeyi impamvu yagiye, tuhavugisha na muganga natwemera ko tumuvugisha, turebe n'abo bana koko nimba yabasize nyine tumenye byinshi. Urukumva yasize umwana mutoya ukiri uruhinja urimo konka n'umwana we mukuru, kandi murabizi ntago agenda ntazi kuvuga nyine murumva ko ari ibibazo. Reka tugende, cameraman aramfasha kureho kamera kugira ngo tubashe kwihuta. Twari turi hafi ariko ntago ari hafi cyane, ubundi tugereyo turebe ukuntu bimeze. Cameraman akuraho kamera ubundi umurikire tugende turebe ukuntu bimeze. Babarira mubaze ko njyewe ndemeye mva no mu rugo nta n'imyenda nambaye. Akira mikoro. Mana yanjye uretse kwinjira ndi kubona nta atanarira uretse umuntu yagiye n'abana yabasize. Uretse nyine tubanze turebe ikintu cyo abana yabasize. Uretse tubanze turebe ikintu cyo gukora. Uretse ariko ubona ibyo bikamera kwa muganga bro. Ibura ngo tubanze turebe ikintu cyo gukora man. Nyine biragenda gute? Abana yabasize biragenda gute? Nyine mbwira biragenda gute muganga, biragenda gute? Nta mafaranga mfite, ngiye icyo ngiye gukora ni ukugenda nkamuvugisha numva icyo ashaka. Rero tugende. Ay nka rero komanga. Muga. Muga wiriwe? Meze neza. Mwebwe se? Yego muga. Umugabo se ibintu ko numvishe ari Gasuri kabisa nabuze nimero yanyu ngo mbavugishe, gusa numvishe ngo bamuhamamagaye nimugoroba ngo umugore yavuye. Ikibazo cyabaye hano ni ikibazo gikomeye cyane. Ese byagenze gute muga, yagiye gute? Natwe twagiye kubona umuntu mu marasohotse nyine urabona ko yaratangiye koroherwa. Arasohoka yisohoye ahangaha. Sinzi yambwiye ko agiye ku bwiherero hano hanze. Ndategereza n'ubu abana baracyari hano bari. Abana banje bari hehe? Oya. Uretse kuva muganga babara please. Babara basi mbona abana nje ntari bituravugana. Babarira. Ikintu cya mbere hano cyihutirwa. Ugomba kubanza ukishyura amafaranga. Ugomba kubanza ukishyura amafaranga. Ibura buretse ariko tubanze tumenye ukuntu. Nta kibazo. Ugomba kubanza ukishyura amafaranga hano twaranditse twavuze tutari amafaranga. Baba Ziki mana sheri bimeze bite? Ziki. Gisigaye hano wenyine. Umwana wundi se bigera muri bitatu byose. Ngwino mana. Muto yase yamujyanye basi. Arahari ari hano ariko murabakura hano ariko aracyaryamye uretse tonze dusoze twumve. Ndi kumwumva ari kuvuga. Ceceka nyine utamukangura tumarira. Ntabwo umwana turi umushyira imbere. Ndagukorera totale urumva y'ibyo mwaponsomye hano n'imiti twabahaye. Bite mama ye. Mama ati. Mama. Munguki. Mugabo ase muga. Subira hari. Imana. Niko sese kaza kurira. Ase muga. Mwagiye mugira wowe. Nyina ubwo yabataye. Base se mubaha icyo kurya bashobora kubona ikintu cyo kurya cyo kiraboneka nta kibazo. Nese uriya muto we mumufasha iki? Ko yonka gusa. Ibyo kubigenza nta magambo menshi nkeneye urumva. Yaje kwivuza hano. Muga wenda. Arabizi wabizi bafite ko bagiye babikora. Basi ndebe umwana kameze. Ameze neza nta kibazo. Abona atameze neza. Basi muzane umuteruye mgiye mubone gusa nimba udashaka. Ari babarira please. Tubanze tumenye ukuntu ikibazo kimeze. Ubundi umwana turaza kumubona. Ikibazo ni amafaranga, iyi ni piri. Ikibazo ni amafaranga. Ibura buretse wakwitonza ugatuza tukanza tukumenya gukora tukemura se. Nese muga wenda nendaga kukubaza yagiye gute, yagiye avuga ko agiye he kuryo yasize abana. Bwiherera ariko guhereje ni mugoroba ntarongera kugaruka hano. Sera umuseye yari yamushizemo cyangwa iracyamanitse n'ubu yabicomoye yabitaha yaragiye. Mama ye. Abana yabasize gutabwe n'ikikora Kuri bwa bubiriri yararyamyeho n'ubundi. Yabasize aragenda afata inzira aragenda. Yagiye avuga ko agiye kubwiherera. Kuva ejo nimugoroba ku isaha ya saa numva ari saa 9 gutyo hafi saa 10 ntaragaruka hano. None se wenda ese ubundi reka nkubaze. Ni ukuvuga ubushize twaje kubasura nyine hano kwa muganga urabizi. Yewe wenda afite telefone muhamagare wumve ko bakoresha. Nyine nende nimero yayo twe dufite nimero yawe. Ubushize twaje aha ngaha kubasura nyine mwaratubonye, ni nayo mpamvu wenda mwatwemereye tukinjiza kamera nta kibazo, sibyo? Ubundi ushaka kukubaza waba wiritse Ibra tukabanza tukamenya ibintu turimo. Allo. Ngagenda ubutabire hanze bazi. Oui, mama Bella. Mereza iyo mikro nta kibazo. Nashakaga kukubaza, sibyo? Twamubuze kwa muganga ahantu hose n'ukuri muzi ko yasize abana. Nubwo twabona Ibra ngo tubanze dukemure. Nk'aba bari abatekamutwe. Muganga baza kwivuza amafaranga. Ibra ngo tubanze hano mu gitondo tumuha imiti. Zero sama tumuje kumutera serumu zigera mu 9. Urumva iyo facture? Imiti tumaze kumuha ni myinshi cyane. None se agiye heza? Aba bana urabakura hano cyangwa bajyane muri leta? Ngiye kwitajya kuri polisi ndebe. Bajyane muri leta. Vuga ikibazo gihari. Ejo nibwo yavuye nimugoroba. Siko bimeze. Kubona abanze kuri telefone twumve. Nashakaga kukubaza, sibyo? Nashaka kubaza uburwayi bw'uriya mubyeyi mu by'ukuri nyine ntabwo ari hano kwa muganga ibaze nuko. Ibra uretse tukanda tugakemura ikibazo dufite. Uretse tukanda tugakemura ikibazo dufite. Nashaka kukubaza ubushize twaraje wenda mwaratubonye niyo mpamvu wenda mwatwemereye ko twinjiza kamera tuje kureba nyine ukuntu ameze. Hanyuma twavuye hano nyine tutazi ngo no muntu ngo arwaye iki ni biki arwaye nyine bituma ahora arembye ari mu maserumu tudasobanukiwe ibintu arwaye. Nabanze yishyura amafaranga nta magambo menshi mfite yo kuvuga. Kumusuzuma byonyine kumushyira muri laboratoire tukareba ikibazo afite ni amafaranga ngazishyura none si byo ni ibiki? Nese muha abana batware amafaranga iyi facture twakoresheje hano mw'ibi bitaro izishyurwa nande? Nyine nibyo turi kugira ngo dukemure. Muga please. Nibyo turi kugira ngo dukemure. Uca hano ugenda ukemura ibibazo byawe ushaka ayo mafaranga namara kuboneka uzagaruke hano, sibyo? Hari ikindi? Abana se bikagenda gute? Abana basi abarekere hano turabitaho. Babarira please. Ngiye munsigarane basi njyana abana kwa mama wiwe. Kuko nawe ntabwo bazahari. None se ubudora amenya dushakira iki amana ye? Ko muko nawe uzi ibintu no mategeko ngiye no mategeko bahana mwe bwo gusigara hano nta kibazo. Ishyira amafaranga urimo. Tukore twara abana ntabwo aribo bari kuvurwa. Ni mama ari he? Nimba yagiye. Ari he se nyine? Ahararo hazi. Kuko baba bavuga uyu ni umugabo we barabana. Asibu naba navuganye nanka umugabo we barababyaranye. Gahunda zose no kuvanga araziza barabateka mutwe. Umva muganga ya please. Ibra ntago ari umuteka mutwe pe nukuri. Ntago ari umuteka mutwe. Wenda ngiye ko nabitekereza sibyo? Nkurikije ukuntu nyine no famille wenda imeze na situation wenda barimo sibyo? Ku giti cyanjye ese Ibra wakutonze twanza tukakemura ikibazo kiri hanga. Se basi wanyeretse umwana nkareba uko ameze. Oya ngende gutekereza. Umwana ameze neza nta. Mugabo uretse biragenda gute mani, biragenda gute? Umwana ameze neza nta kibazo afite rwose. Igikenewe ni amafaranga. Urayatanga ntuyatanga. Ujye ko dufata umwanzuro. Kumuha amata umwana w'amezi angahe? Wicaye kiriya, wicaye ntacyo. Muganyine ndashaka kukubwira basi mwadufasha tukagenda tukabitekerezaho abana ukabamuha ubundi tukazazana amafaranga twayabonye. Afite ibyangombwa se nazana irangamuntu yiwe n'iy'umugore twandika ibyo. Ese naba afite irangamuntu nkabona ute mwa. Umugore nta rangamuntu afite, umugore ni umunyarwanda utagira irangamuntu se. Ni umunyamahanga. Ko atabivuze kare se ngo tubikemure. Turebe ko tubikemura. Niyo mpamvu yaje kwivuza muri privé. Ntaje hano rero. Aje kwivuza aho iyo wabo. Nisugu dufashije iki muga ngatubwire basi icyo twifuza. Tubwire basi icyo twifuza nyine twakora. Nabo urababajije wapi? Umva rero mubwire. Sindakora iki. Babanyimye bo babanyimye basi nabwite bansigarane njyewe ariko abana babazana aho ngaho basi umukecuru babari. Nisi nabigenza ute njyewe ko. Bari kumbwira atabwo nibyira barahita bamfungisha kuko ngo nabiganiriyeho nawe kandi kamutwaba ntabwo. byawe. Nta kintu na kimwe namufasha rwose. Amafaranga ni menshi, amafaranga ajya kugera muri miliyoni. Wowe urafata umuntu aha twahita dukinga, twahita duhomba muri miliyoni. Serumu zigera mu 9, amajoro yaraye hano, ibinini twamuhaye, inshinge twamuteye, fagitire irahari. Basi tubigenze nyine tworoshye, fagitire irahari. Tworoshye ibintu nyine tubigenze gute? Sohoka nawe. Tubigenze gute? Sohoka nyine. Ese reka tuvuganire hanze, basi reka tuvuganire hanze. Gusa umva basi wabetse ngo umutoya mukuru na muto. Oya ntaho mujyana. Mukuru se ni wabaje kurusha umutoya ntaye gukomana. Nese ugiye kuriza umwana? Ugiye kuriza umwana kose. Muzana amafaranga babana banyu batwara. Ngono tuvugane. Bamubwire icara hano babwire. Ati fasha. Fasha man. Fasha sha dushaka ngono tuvuganire hanze kwanjye. Murumvikana. Ngono tuye kuvuganira. Ako se udusohora nabi muka. Udusohora nabi. Dusohora nabi umva nkubwire Ibra rero sibyo mfasha mikoro. Mfasha mani dushaka ikibazo uyu muti w'icyo twakora. Umva nkubwire Ibra waretse kwigira gutyo mani. Wamenye kuri umuntu mukuru tugashaka umuti w'ikibazo. Babarira hano hari abana banjye baryamyemo. Ndimo kubyumva ndanabizi. Nega amatwi dushaka umuti w'ukuntu bikemuka. Ibra mani waretse mani waje ukumva ibyo dushaka. Jeri vuriro ngenda njewe none se nje bamamane njewe ngenda ngo ugende gute? Ushaka bigende? Mbije nshaka abana banje. Abantu barabaguha utayishyuye amafaranga usabwa. Nega mani nega. Hakuse Ibra none wabaye ikira. Okay. Njye reka mbabwire. Kundimo kubyumva kamerama wenda nawe wabibonye sinzi sura. Mbitekerejeho numva Ibra afite ikibazo kandi ikibazo afite kirumvikana, nta mafaranga afite, nta bushobozi afite, famiye yiwe nta bushobozi ifite, abakunzi bacu nawe wenda abagiye dore akakana karaje. Zikra sa genda mana yanjye nise ndamubwira sange ndi nyine nta bushobozi nyine buri kuboneka. Rero ukuntu mbyumva amafaranga batubwiye ngarinda kugera muri miliyoni. Nge kamerama uze kumfasha bosi wacu nyine ubimwumvishe ikibazo nubwo gihari ariko bari abantu nyine twabakoresheje ibiganiro turabazi twabafasha. Tugiye gufata amafaranga makeya dufite nyine duhamagara bosi nawe adufashe dutanga amafaranga make, niyo cya kimwe cya gatatu niyo yaba arangahe tuyashukishe muganga turebe wenda ko hari icyo byatanga akaduha abana, ubundi tugakurikizaho kujya gushaka gukurikirana ikibazo cy'umubyeyi tukamenya ikintu arwaye, niba ari muzima, niba ari uburwayi busanzwe bwatumye yirukanka agatabana. Ntago mbyumva nyine nawe uri muri comment utere comment wumve utubwire ukuntu umubyeyi wabyaye uzigise ukuntu kiryana yifasha agatabana akagenda afite uburwayi busanzwe. Nubwo nigeze kuvuga ngo wasanga uri mu diaspora muroze, wasanga koko ari ibyanyabyo, ntago nabihamya ariko sinzi ukuntu nyine umuntu yakwifata agatabana abana yabyaye akaba atakirukanka akagenda azi ko abasize n'ahantu simbizi nyine. Twebwe tugiye guhamagara boss wacu adufashe dushake nawe kimwe cya kabiri cya kimwe cya gatatu tube tuyishyuye, ubundi baduhereza abana, duhamagare Ibra nyine aduhereza abana, andi wenda turasiga ibyango nyine turashaka ukuntu twiyeranje andi mafaranga nyine namwe muzadufashe kugira ngo tubashe kwishyura bino bitaro, Ibra nawe atuze abona abana be, ubundi dusigare turwana no gushaka uriya mubyeyi. Ndumva ari uko nkuko tubigenze ndana cameraman araza kumfasha nyine kutubyumvishe boss wacu n'abantu muri hano mudukurikiye kandi mukundira famille muzadufashe kugira ngo turebe icyo twakora. Turabashimiye cyane. Ciao ciao.